iyi si dutuye uyifitiye icyizere cyinshi cyane. Wayikuriyemo, uyibyariramo abana, uyirundanyamo ubutunzi. Iyi si iduha ibyo twifuza ariko ikaduha n'ibyo tutifuza kubona. Iduha ibyo twateganyije ikaduha n'ibyo twatekerezaga ko bitatugeraho. Abo udakunda ibaha amahirwe wifuje kuva kera. Uwakoreshwaga aba umukoresha, uwakoreshaga aba umukozi, uwabuze urubyaro abyara impanga, uwajugunywe akura bamujugunye mu kaga, uwanzwe agatabwa n'uwo yakundaga kubera amikoro make cyangwa se izindi mpamvu z'akarengane, apfukamirwa akingingwa n'uwamutaye. Ninde wavuze ko ufite umubiri n'imibereho itandukanye n'iy'abandi? Sinshaka umukazana nk'ayo w'umutindi. Ninde wavuze ko icyica cyangwa se kigahindura imibereho y'abandi uwo kitakugeraho? Ubuzima ni urugendo rw'intambwe ku yindi rwerekeza ku gupfa. Guhora ni ubugwari. Inabi ntiyiganwa. Isi dutuye ni filimi ikubiyemo isomo ry'ubuzima bwa buri munsi. Yikurikire kuri Impanga TV. Hey, umeze neza? Yeah, umeze neza. Yego, urambeshye. Urabizi ko inshuti yanjye. Umeze nk'aho ari ikintu ufite mu mutwe. Wamvugisha gatoya. Okay, nesi. Nyine mfite ibibazo nibwo binkomereye cyane. Ndi n'umugabo wanjye dufite ikibazo cy'amafaranga kandi kirakomeye. Mbese ntabwo nzanakora kuko ni na menshi cyane. Oh, numvaga nagufasha. Ariko ikibazo amafaranga yanjye n'umugabo wanjye ashira ku kwezi. Nta kundi kuntu mfite nagufasha. Ariko humura biraza kugenda neza pe. I understand you, babe. Kandi tinzi ko wari wemewe no kumfasha. Hello, ladies. Umeze neza se? Yego, tumeze neza. Ah, okay. Ni byiza. Nk'uko mubizi rero, icyo nje kubabwira, kampani yacu ya Kicukiro igiye gutangira. Ariko ntabwo dufite general director. Ako natekereje ko uko dusanzwe dukorana mukora neza nayibaha mukayobora. Igwenda muzamufite imirimo itandukanye ariko buri wese azaba yishinzwe. Murabyumva gute? Wow, turishimye cyane boss. Yego, thank you so much. Appreciate it. Don't dance before the music. Mbibabwiye kugira ngo dukore interview kuko ndashaka umuntu w'umwizerwa kandi ukora professionally kugira ngo turebe ukuntu twazamura imikorere yacu kandi tugere kuri success igaragara. Niyo mpamvu rero nahisemo tugiye gutangira gakanya. Ndabatunguye ariko niko bikorwa. Nta birenze n'ibisanzwe musanzwe mukora ariko ndagira ngo ndebe professionalism yanyu. Ines, niwe mbanzirizaho. Chale. Ines, mukobwa mwiza, umeze neza se? Meze neza cyane boss. Okay, tell me more about you. Ndumva ashaka kukumenya kubera ko iriya position n'inshingano zikomeye. Inshingano zikomeye, ndumva nshaka kukumenya neza mu buryo bwimbitse. Yego, nk'uko bivuze nitwa Mutoni Ines, nkaba nkunda akazi kandi amashuri mfite akaba anyemerera gukora akazi neza. Ufite n'umugabo, right? Ufite umugabo n'umwana. Oh, felicitation. Ariko aho binteye kwibaza, umugabo wawe agufata neza nta bibazo mufitanye? Yego, afashe neza nta kibazo, ni umuntu mwiza cyane. Ah, bishatse kuvuga ko utazajya gufuhira, nshatse kuvuga nk'igihe wenda twagize inama zo mu ijoro cyangwa se n'akazi kabaye kenshi nkagucyura late night mu masaa saba, saa munani.
Oya, ibyo nta kibazo. Okay. Hanyuma what about your loyalty? Nkeneye umuntu w'umwizerwa nshobora kuragiza company koko. Akayicunga neza naba ntahari akabifata nk'ibintu bye. Hanyuma noneho nagaruka nkakirwa neza. Nta kibazo boss, niteguye kuba icyubahiro ukwiye kandi nkaba umwizerwa mu kazi. That's very nice. Okay, ndumva ibyo bihagije, ibindi tuzajya tugenda tubivugana. Okay. Urakoze cyane. Okay boss, urakoze. How was it? Ntabwo bitinze. Did you pass? Nta bintu birenze yambajije. Yambaje ibintu bisanzwe tu. Ni ukuvuga ko wabonye promotion? Oya. Ntabwo yabikonfaminze. Ariko ukuntu nabibonye, nabonye ashaka ko tubanza kuryamana nawe. What? Chris. Chris ni umubosi mwiza. Ntabwo nikeretse ko ibyo bintu yabitinyuka. Man, abagabo bose niko bamera. Iyo bashaka kuguhereza ikintu baba bashaka ngo nawe ubanze ubahereze ibintu. Oh no, kandi waramubwiye ko ufite umugabo n'abana? Narabimubwiye mire, ariko nta kintu kimwe yitayo. Yanambajije kuko akunda azajya ntahana niba umugabo wanjye atazigera ateza akavuyo. Ibaze, natekerezaga ko iyi promosiyo ari Imana yohereje kugira ngo mbone amafaranga yo gukemura ibibazo byanjye n'umuryango wanjye. None nyumvira boss ibyo atangiye kandi. Umva njye ntabwo nabikora rwose. Ariko Miri uransetse, kubera iki se utabikora? What? Inesi, ku buryo ushobora kungira inama yo guca inyuma umugabo wanjye kugira ngo mbone promotion? Erega Miri, ufite ibibazo byinshi by'amafaranga. Rero ntekereza ko kiri ari nk'ikiguzi ashaka kuguhereza kugira ngo ubashe kubona ayo mafaranga. Kandi wambwiye ko ayo mafaranga uyakeneye cyane. Ubwo uri kumva wazayakura hehe? Jya umenya ubwenge Miri. Miri uri inshuti yanjye kandi nkatwe nk'abagore hari ibyo tuba tugomba gukora kugira ngo tubashe gukemura ibibazo byo muri famiye yacu. Iki ni kimwe muri byo. Twese boss aradushaka. Kandi Miri urabizi ko nzi kubika ibanga. Humura, nta muntu uzigera abibwira umugabo wawe. Sinzigera mbimubwira. Wigira ikibazo. Miri, ngwino nawe tuvugana. Mpapuro mu bikorwa uyu mwanya urawukwiriye. Wow. Ariko iyo ntabwo ari ivanjiri ntagatifu. Hari icyo ukwiriye gukora. Ukwiriye kunyitaho, ukampa icyo nkeneye cyose kugira ngo uyu mwanya uwubone n'inshingano ziremereye. Bose urabizi ndakubaha cyane, ariko mu by'ukuri niba ushaka umu managing director mwiza, ukeneye umuntu uzi ubwenge kandi uzi gukora cyane. Rero njyewe niteguye gukora cyane. Ariko se ko mbona uba wigira umuntu w'umutagatifu cyane, kandi njye ndabizi neza. Umuntu w'umugore, buri mugore wese, reka mvuge muri rusange, mu buzima bwe bwose nibura aca umugabo we inyuma ishuri imwe. Bose, njyewe ntabwo ndi buri mugore uwo ari we wese. Ikindi kandi niba kubona kuryamana nawe ari byo byatuma mbona iyi pozisiyo, ntabwo ngewe byashoboka. Ndagumana kano kazi kanjye gatoya. Miri, please,
urabitekereza neza iyi position irazamura umushahara wawe inshuro icumi ndakwinginze nibura turyamanye ijoro rimwe bose kano kazi ndagashaka cyane ariko hari revo nashobora kugeraho kugira ngo nkabone ariko uziko nshobora no kukwirukana kuri ako kazi wibwira ko ufite ukagenda ukangara hano hanze ukabwerabwera Boss, niba ibyo mushaka nta kibazo. Okay. So kugende ndaza kubavugisha mu kanya. Mbaza ngo bigenze gute? Bigenze gute se? Umva none ndamurakaje ryandanje. Uzi ko burya kuko wabivuze ukuri ikintu ashaka ari ukuryamana natwe. Murakaje gute se? Ntumbwire ko wamuhakaniye. Umva umbajije ikintu niteguye gukora. Nanjye mubwira ko niteguye gukora ikintu icyo ari cyo cyose kijyanye n'akazi. Ariko mubwira ko ikintu cyose kiri hagati yanjye na famiye yanjye. Nashobora kugikora. Ariko miri uri igicucu ntumbwire ko wakaniye bosi gutyo urifata ukahakanira bosi gutyo usiko ashobora kukwirukana ku kazi nyumvira uyu mukobwa miri ufite ibibazo byinshi kandi ibibazo byawe ibisubizo byabyo ni aka kazi rero ugomba gusubirayo ugasaba imbabazi bosi mva nawe uranyumije ndumiwe koko neza Nesrero tugiye gusangira ariko let me tell you something ndagushaka ku buryo utakwiyumvisha nanjye nabwo ndi umwana ndabizi neza ko kuri no si nta kintu cy'ubuntu kibaho gusiriya promotion ndayishaka Okay. Ariko ikindi ndibwira ko atari ukugenda gutyo gusa ngo tubonane umunsi umwe cyangwa ishuri imwe gusa no kumeka ngashoboye ko igihe cyose ngo ukeneye nkubona Okay. Ntacyo ndabyiteguye But you will have time to think about it kuko guca inyuma y'umugabo wawe ntabwo bizakorohera oya umugabo wanjye nta kibazo nta muntu n'umwe uzigera bimubwira ntabwo azigera bimenya gusa icyo nshaka ni iriya promotion Okay. Reka tugende kurya ibindi tuzabivugana hanyuma nibyo nibyo nanjye nari nshonje Day. Nesi wakoze nyarukeza. Miri, let's talk in my office.
Cinga umuryango mukobwa mwiza. Ikibazo. Mbere ko mbona usa n'ufite stress, ndabona uhangayitse sinzi. Nta kibazo boss. Noa, come on, winyita boss. Urabona mu minsi mike turaba turi ku rwego rumwe, boss uzajya unyita nde. Ujye unyita Chris, nta kibazo. Ariko n'undi uzaba uri boss wanjye. Yeah, okay, reka ibyo tubireke. Miri, witeguye gukora iki kugira ngo ubone iyi promotion? Simple as that. Boss, urabizi ko akazi kanjye nkakora neza kandi ngashyizeho umutima. So, nukuvuga ko niteguye gukora icyo ari cyo cyose kugira ngo mbone iterambere. Ariko ubwo iyo mvuze icyo ari cyo cyose, mba nshaka kuvuga professionally. Nzakora cyane, nkore neza kugira ngo tubone successful. Professionalism, ubunyamwuga. Okay. Ariko ubunyamwuga ntabwo bukoraho ko abantu baba inshuti bakajya indipu no mu buzima busanzwe. Do you get me? Yeah, as long as atari ikintu gishobora kwivanga hagati ya famiye yanjye, nta kibazo twaba inshuti. Rero ndabona promotion utayikeneye. Kuko urugero nka Ines mugenzi wawe yitegu gukora icyo ari cyo cyose kugira ngo abone promotion. Boss, iyi promotion nanjye ndashaka. Nakora ikintu icyo ari cyo cyose nkayibona. Ariko hari level ntashobora kugeraho kugira ngo nyibone. Dore umuryango. Get out of my office. Get out, I say. Ngufashe iki? Boss, nanjye kugushimira ku bwa lounge. Ah, really? How was it? Yari ryoshye cyane. Okay. Nanjye nishimye kukumenya. Umuntu ntiyamenya umuntu wese, ariko iby'ingenzi ku myitwarire yawe nabimenye. It was very nice. Murakoze cyane boss. Ahubwo nanjye kukubwira ko nshobora kubwira umugabo wanjye ko dufite akazi kenshi kugira ngo tujye muri ya gahunda. Okay. Ariko mbwira, wowe n'umutima wawe urumva koko umugabo wawe ushobora kumuca inyuma? Reka tubyite gutyo, wabimukorera? Yego boss, narabikubwiye nditeguye, ntabwo meze nka Miri witwara nka Bikira Mariya. Okay. Turaza kubipanga neza, uwo mugambi tuwunoze. Ariko no mu kanya ndaje tuvugane mwembi. Okay boss. Nesi, I'm sorry Sheri, kubyo nakubwiye kare, ntabwo nashatse kuvuga wowe. Ahubwo abagore bose muri rusange ntabwo bagomba gutanga ruswa. It's okay Miri, gusa muri iyi minsi ngiye kuba umubosi, nzaba umwe muri abo ngo bazakira ruswa. Oh, congratulations. Hello ladies. Hi. Hi boss. Nje kubabwira amanota. Muriyumvamo? Yego turiteguye cyane boss. Okay. Nari nababwiye ko rero dushikeneye. Nari nababwiye ko dukeneye aba managing directors babiri. Ariko ntabwo ari byo. Narababeshye, that's my way. Kwari ukugira ngo ntabarwanisha ngo mukubitane ibipfunsi, ariko finally dukeneye umuntu umwe. Si icyo cyonyine, iriya interview nari nayisetenze ku buryo nshobora kubona umuntu w'umwizerwa kandi ushobora gukora akazi kose agafata company nk'iye akayibungabunga akayiteza imbere. Nuko nabigenje. Yego, abizerwa barabuze. Niyo mpamvu mu gucura urubanza narararamye, kuko urubanza rw'abavandimwe arararama
akabikora fairly. Niyo mpamvu nanjye gufata icyemezo byangoye ariko reka mfata uyu mwanya. Congratulations to you, Millie. Akazi ni akawe. Ibindi bijyanye nako details zose nzaza guha ejo. Ibisigaye mugira akazi keza. Ciao. Thank you, God. Miri, warambeshye waryamanye nawe muri office yiwe. No, I didn't see. Uri umubeshye. Twaremeranyije ibintu byose nari narakwemereye ukaba wabirenzeho ukajya kuryamana na Miri ukagusanga mu biro byawe mukaba mwaryamanye n'ibintu byose twari twavuganye. Ntabwo nigeze ndyamana na Miri nk'uko ubitekereza, ahubwo utinye ko atigeze agira ubwoba bw'uko nanamwirukana ku kazi. None se kubera icyo wamuhereje iriya promotion kandi uzi ibyo twari twumvikanye? Aho rero niho ruzingiye. Njya kuba hiriya interview, icyo nashakaga n'umuntu wagombaga kuba yitaye kuri company akaba umwizerwa ku buryo yanayitangira no mu gihe naba ntahari. None uribaza nk'umuntu nkawe ushobora guca inyuma umugabo mwasezeranye imbere y'Imana, imbere y'ababyeyi, imbere y'amategeko ukamuca inyuma? Company wayigurisha easily. Bo, anyway, ntabwo utakaza akazi kawe, urakomeza ukore nta kibazo, ahubwo icyo nakugiraho inama. Ugende wigire kuri Miri ajya kugira inama y'uko abantu babaho mu buzima bagakora akazi, yaba bakaba n'abizerwa. Ciao.